Na mudugudu nyarabizamo. Aze, aze, aza we. Buri iriya gahunda tuyikore dutese? Umva, reka nkubwize ukuri, serious, amafaranga yarabuze. Noneho ndumva ngiye gusara mu mutwe. Ndetse tubigenze gute? Urabizi uri ikibanza kigenda. Oya se. Uri ikibanza kigenda, oya winseka man. Nawe Winseka. rero utangiye gukabya gusa ubwo ibyo Njye ngibyo mfite by'ibibanza. ukuntu twabigenza. Ngaho se mbwira. Mfite deal nakurangira, ariko ukampamo 80%. 80 ako warasaze ahubwo nawe ntugakabye. Ariko Gusa ubwo iyo deal ntaranayumva, uri kuzana ibintu bya 80, ubwo urumva nose niwe waba ugiye gukora iyo deal? Mbese Ikintu banza waba ukoze ni ukundangira Banza umuntu. unyumve. Kuri iki gihe ukuntu bisigaye bikorwa, urumva umusherisheri uzi ikintu bisobanuye? Bya 80 man, waba ukabye. Gusa ubwo urumva uziko naba Ngaho waba ugize noneho ikigoryi. Ngaho noneho gumya uburare ubwirirwe. Aha. Gumya uburare Cyane. ubwirirwe. Nakubwira. None N'ubundi tuvuze ngo 80, uziko ari we naba nkorera. Ndetse tubigenze Gusa 30 urumva- se ni make? Ngiye 30, ahubwo wowe fata 30, njye mfate wenda nka 70. Mfite abandi babebi rero. Wamaze. Reka nkubwire, urumva, reka Abo nkubwire. babebi se ni njyewe? Abo babebi ni njyewe? Tubyihorere. Man, tuzi ufate 30. Tubyihorere kugira ngo numve ko we nta n'icyo mushakaho. Banza Tubyihorere. umbwire ubundi iyo deal ukuntu imeze. Ibyo ngibyo byo kuvuga ngo ibi mafaranga, ubu turi gushwana amafaranga na deal Si ushaka amafaranga, mfite ikigabo, nyumva, ni igishuti cyanjye gikunda ikintu bise système Balthazar. Oya se. Eh. Ariko bara nawe ubwo uba watanze Man, publicité. Man, iyo ndi Uba wavuze. Oya, mbabarira unyumve, iyo ndi kukubwira gahunda zanjye ukanseka. Oya, ariko se reka mbaye nkubwire, iyo deal utaranayirangiza, sibyo? Ubwo uzanyemo iby'abagabo. Uri kumva? None se urinda uvuga ngo 80, ngo naguha 80? Ari njye nawe. Ari njye nawe. Ubwo waba uri gukora iyo système nini? None se ushaka umpa kangahe? Ntuvuge 30, never, nanabyihorera. Reka mbaye nkubwize. Ban. Reka mbaye nkubwize ukuri, serious. Basi reka ngo 40, mfate Oya. 60. Cyakoze cyo naba make. Ah, sha, Naba oya. make naba make Jyana 45 ndajya kwihigira Umva, nanjye. naba make 45%, nawe ndusha ko 5. Ariko uzi ko Nyamara ndabwira abandi. Ariko none, uzi ko wakiyemeje akazi we? Tubyihorere. Ni 4 5. Nta n'ikintu gishaka kuvugana nawe. Sha, byihorere. Ese umva nkubwire, umva 40 nkubwire. nutayemera. Aka kazi nta wundi muntu nshaka kuvuga Babarira kuko rwose. ndakuzi neza. Ngaho fata, ngaho nawe fata 60, mfate 40, niyo ya nyuma. Nimba bidashoboka nta kintu. Ubundi nakubwiye ngo we 40, mfate 60, hari ikibazo? Ubwo shyiraho kabiri, shyiraho Ntabwo kabiri. bikunda wana. Umva se, umva reka. Mbabarira rwose. Urashaka umase 41? Iki? 41. Ubundi uwo mugabo ameze ate? Afite amafaranga? Mbere na mbere menya ngo yitwa gute. Abamuzi bose bamwita Bossman mu gihe ubu ngemuye nawe, urumva, ubu ngubu muye nawe kano kanya. Uri gukebakeba se ubaye? Itonde si itonde, muye nawe kano kanya, nta nubwo naba nongeye kuvugana nawe, kuko akibona leta avuga ati akira, akayamena. Ese ubwo waretse ubu ngubu twahita tujya kumureba, ntanaburaye. Urampa 41 ariko. Amafaranga. Iryo rimwe rikureho ujye Umva, ureka ariko. Nta n'ikintu nyiri kuvugana nawe. Gusa niba baba bari kungira nabize ibyuya nanasaze, uzaba uhari. Uzaba uri gukora Ntabwo uzaba Uzaba uri wicaye. gukorera imvura se cyangwa izuba, cyangwa uzaba uri gukora amafaranga? Amafaranga nuse, amafaranga nimba mvuze ngo ndaguha 40, ariko 40 ubwo waba wakoze iki? Okay. Usibye umunwa wonyine ushoye wonyine. Si 40, ubwo 40 urumva ari make? Eh, nshoye umunwa? Ni umunwa. Ndi gushora umutwe wanjye. No, nako amatwi urushora hehe? Uzi ukuntu ndi bujye kumubwira se ko Ko joye umutwe ubwo. Ngaho nyumva ukuntu tugiye kugenda. Fata 40 man, ureke ibyo ngibyo. 40 ndakemeye, sibyo? Aha. Wowe ikintu uri bukore ni iki: ndaguhuza n'icyo kijenti, urumva? Ukimubona, umbabarire, nta bintu byinshi witegereza akagusaba nimero cyangwa ibiki. Oya se, nawe ntukamfate nk'imbobo. Turi Gusa mu uragira ngo mwiteretere? Bro, turi mu kazi. Wowe genda ahubwo, wowe si wavuze ko uri gukoresha umutwe? Wowe koresha umunwa wawe wa kintu. Hanyuma ujya imitwe ubireke. tubigenze gute? Wowe Mubwire genda gute? umutere injuga. Uri kumva? Ubanze umubwire nyine, umupresente bya danger, umva unyamamaze kuko. Uri kumva? Nanjye nzaza nifunze imeze neza ku buryo azahita asara. Uri kumva? Wowe ufite ikihe kibazo? Uzamwishyuze mbere. Uhita ujya, wajya muri toilette, wajya he, ubanza ukanda akanyenyeri Mwishyuze burusa zanjye nzibone. Mukamfata nk'imbobo, njye mwishyuza mbere. Ah, mutazamara shaka gukora ibyanyu. Erega uwo Mukanzanaho kabiri. None se ni rimwe tuzakora, tuzagumana? Erega nzabanza murya amafaranga menshi gusa, urabona muri iyi Kigali wo. Menshi? Erega abagabo Uzama hose ubundi kangahe kuri ayo abagabo menshi? babuze amafaranga, ugize Imana uwo nguwo akaba ayafite yewe. None Ahubwo ubwo imva namufatirana ku se ubundi ntayo ufite, umaye nka 20% njyewe, ko n'ubundi akazi mbizi ko wakabonye. None ushaka kurya amafaranga mbere? Kandi mbizi ko akazi Ukubwira ugafite. ngo ubukene buranyishe n'amafaranga nifitiye, nawe ukazana ibiki? Ahubwo se reka mbaye nkubwire. Yaba amaze kugutamo se ukanyibagirwa? Kuri umusheshe n'ubundi mbizi, iyi telefone yanjye wayiguze? Kandebe. Kandebe. Ukuntu imeze, yaramenetse. Ah, imeneka hehe? Itonde. Se? Se nkubwire, shaka amangahe? Aha. Iyi ngiyi hari umuntu mfite unanashaka telefone. Ufite angahe koko? Iyi baraguha 10 nayo, itonde se. Twikorere iradiri ibyo by'amafaranga 10, ahubwo Itonde nkwereke. Umva se, va mu nzira, va mu nzira, va mu nzira, va mu nzira. Nyine we mbwira ibintu. Uzi ukuntu tugiye kubikora? Ukuntu tugiye kubikora ni uku: uriya mujene, sibyo? Uriya mujene ndamukurangira. Kwanza reka mbaye nkubwire. Ah. Wowe mpereza nimero ze. Ese uzi ko uriya mujene acuruza amamodoka, man? Ngo? Acuruza amamodoka. Aya, oya. Do. Acuruza amamodoka. Wowe mbwira, umva nkubwire, we muhamagare tuze guhura nimugoroba. None we mpamagara basi. Reka nkwereke ukuntu tubigenza, sibyo? Reka nsubire hano hirya kuri arite. N'ubundi uno munsi ni kwa kangahe? Ntusi ubwo aho twari Ni tuvuganye kwa wahangejeje banza wowe. unyumve, banza unyumve. Sha, Uyu banza munsi ungeze aho. nagakora. Banza ungeze aho twavuganye. Umva se. Urahita usubiraho ugiye. Ndahita njya kumureba. Umva, reka mbaye nkubwire. Ubwo wowe kigera mu rugo. Wowe ukora umunwa, ibintu byo kwigirishwa Wowe n'ubusa. byihore, 40 kanjye we naguha nyoko. Siderasi, ubwo ntacyo, tuzakomeza tuvugane. Bite ja? Mumeze mute? Amahoro, amahoro, Kobi we. Mumeze mute, boss? Sashimwe, sashimwe. Damuru, damuru. Bite? Se uracyacuruza za modoka? Sha, wahora n'iki wa mwana we, ko sha ibintu bikomeza kugenda bizamba? Ase wandangiye nubwo naza nkakubera umusherisheri wazo. Oya. Kubona akazi kabuze. Kazi se karabuze, kandi ntiwambwiye ngo wize ngo elegitoronike? Nize elegitoronike, ariko na n'ubu sha ndakora hiye. Erega reka nkubwire Asa wa narigaga- umva, reka nkubwire sha. Buriya amafaranga iyo umuntu ari kuyashaka, urayashakisha, ukayashakisha impande zose. Urumva nta na hamwe usiga. Ndetse wanyeretse ukuntu nyine nyashakisha ukanshyira mu kazi. Oya, nushaka uzajya no kwiba. Nibagufata baguhe nyoko, nta kundi. Kwiba? Washinze urusengero. Ese wanjyanye mu modoka? Mu modoka sha, ubu ufite nibura miliyoni 50. Ye nzakubera umukozi. Umukozi? Erega urabizi nese ubu. Mbere umukozi? Twari duturanye kera. Se twari duturanye, nimba twari duturanye aho nahashize. Bimeze bite se? Ka gakobwa se? Babivuze ukuri. Wa mwana w'umukobwa marimo buri yarashatse se? Nuza se Clementine se? Clementine. Cya Clementine yahise abona ikigabo cy'igisaza cyamukoye izo Inka. Ubwo miliyoni 20. Yampaye inka data. Mwayakojeje iki? Ngo wowe Iyo washatse? baguhamo umugabane se? Umugabane se ajya. Wa wundi se mwari muturanye, wa wundi wo kwa Bitotori? Kwa Bitotori se? Eh. Ahubwo uvuze ibintu ndibuka. Uzi uriya mukobwa ukuntu yabaye? Ngo Bitotori. Uriya mukobwa umubona uracyabikunda se? Cya ntabwo kirimo mwihorera. Narashaje sha. Warashaje mwihorera. Ubu none uwo muntu nkeneye. Kereka mbonye uwo nshaka. Uriya mukobwa afite nyashi, nimba utagikunda abafite ubwo kanigenda, nta kintu twavugana, ariko nyashi ze. Nyashi se nibura harimo igishoro se? Ngo ngwiki, ngo ngwiki? Hashi. Reka nkubwire, uriya mukobwa wa Bitotori ubu tuvugana riva ariho washaka no kugaruka akavuga ati ah ah, ubu ngubu ari guteretwa n'abantu bafite indege, harya ngo icuruza imodoka. Aya muhanda isamo. Hari ikintu mfite mu biganza Ufite sha. angahe? Kandeba Sa- angahe? Wigendegere wakana. Umva se, umva we nkubwire. Ubu koko wasanga uri kumbaza ibiciro ku Witeguye se nese? Reka nkubwire, witeguye kuba wamushyira mu kazi ukamubwira ati mbabarira eh? Harya yarangije kaminuza? Yarasoje, afite HD. Ah. Kwa Fiye ni mbariga ninde? Wa yitwa cya Ah, ni fille. Ah, ntabwo ari fille. Ninde se fille harya? Ni Fille ni murumuna? Murumuna we. Uriya yitwa, akita Cyandera. None se ubundi reka nkubaze, harya yize ibiki? Yarza agronomie, ubuganga ni? Ah, ah, yize ubuganga. Ah, très Ariko bien. ngo nimba yaraje gutsindwa ageze mu wa kangahe, aravuga ati: "N'ubundi njyewe mfite umurage nyine wa wundi." Aravuga ati: "Reka awukoreshe nawe." Rero sinzi nimba wajyamo. Oya, na njyewe mba nkubwiye, ntabwo nshaka njyewe, njye ntabwo ndi baritazari. Ako waba murumuna we. Umva nyine nkubwire shawa, kana mujye mutega amatwi mwumve sha. Akashaka nkuzi ko nkuzi wowe do nigendere. Uzi Se ntabwo umushaka, njye mbwira, niyo gahunda ndiho. Niba utamushaka wininza, mbwira ngende. Kandi nabwo uriya amakomisiyo nushaka umenya kangaho ngaho cyane, igendere, nicyo kintu nsigaye nkora. Kuko akazi karabuze, none mwarasaze burundu. Ese si ukwihangira imirimo? Ubu nawe wihangiye imirimo yo kwirirwa gucuruza abantu. Ntabwo umushaka, nigendere. Ese ngaho genda umujyane. Ngaho mva nkubwire. Umbwire iki? Mva nkubwire, nkwereke ifoto ye se? Ngo nyigire nte? Nyamara reka nkwereke. Njyewe umva, reka nkubwire. Umva, buretse gato. Reka nkubwire. Wacecetse Watse nkakubwira. nkakwereka ifoto ye, nkakwereka n'ibintu Yihorere. akora. Mwihorere. Njyewe umwana nshaka w'umukobwa, uzi ko cyagiye nabwo twe twahuye Dore ngo reka tunabiganira. amagambo do. Banza ureke muri hato ni nyiramaribo. Wamubonye ibyo nakubwiraga? Irebere, ihera amaso, noneho umbwire ngende. Ubu nta n'ikintu nyiri kuvugana nawe. Wamubonye? Mukurura umurebe neza. Oya, mwihorere. Wamubonye? Afite Irebe. Uruntu rwo kwicaraho ko nduzi rwakuze. Na reba, wikasama izi saha, wikasama bosi. Ahubwo umva se, ufite umaye nka Apagira bitanu aho ngaho wacyane. nyine ese. Uyu mwana mpereza nimero ze. Wowe nimero ze? Mpereza, gira Ngende ndungukira he? Okay, ngaho gumana. Mpereza. Sawa, tugenda ujya Umva ku se, umva. ry'ibiraha. Umva, ariko nkubwire nyine, umva nkubwire. None se uzampa komisiyo se? N'ibicamo. Komisiyo y'ikizi? N'ibicamo. Y'iki nyine? Mbese Uri umukomisiyoneri? Nta nimero ze ushaka se? Ni ikibanza undangiye, ni inzu Nyarutarama umpaye. Nta nimero ze ushaka? Yigumane. Umva se. Numva ikizi. Banza ariko uba wigira make. Ese ubu nta nubwo ubikumbuye? Ibikizi? Reba umwana nk'uyu nguyu. Uzi mbiheruka ryari? Reba umwana nk'uyu nguyu ukiri muto, reba dore, reba inyuma, reba imbere. Ese ngaho basi reka umva nyine nkubwire, mujyane ku isoko ku mukungu, turebe ayo baraguha. Kandi ariyo mpamvu navuze ati niwe ngomba kumwereka. Turebe ayo baraguha. Reka mbanze nkubwire. Sorry. Impamyabushobozi afite ikintu bita inzara, azisigishayo rumwe nayo. Afite ukuntu agira gutya kwa kundi gutya, wowe inkunda ziratakara. Noneho afite ikintu bita wataye, suzizi se wataye kereyo, wataye hano hafi. Wowe urebye bwa bumodoka ucuruza uhita uvuga ati: "Ah ah, iby'isi ndabiretse, ngiye ku by'uyu mukobwa." Ngo iki? Noneho washaka kureba gusa, hari ukuntu bigira gutya, simbizi, gutya kwa kundi. Banaga amajosi nyine Do. nk'ibishyimbo Gutya. by'imigondo. Wowe utahise ugira gutya. Ye. Ariko sha, mpa nimero ze muvugishe. Icyo navugaga ni cya kindi. Wenda kugurira ibiraha wowe se naho, cyangwa icupa ry'urwagwa. Hari ubwo warirenza. Mpereza hano nimero Nimero ze. yanjye harya urayigira? Nimero yawe nyigira ngo nyimaze iki se sha? Ntese urangura Wakinnye izihe harya sha? None se urangura ibiraha gute? Banza Urampano ubigure. nimero Nimero ze. ze singizi: 078, andika 078. Zeru kantagazi. Undi 8. Nanone undi 8. Ngaho banza ungurire ayo mandazi nyine, mbone izindi nzigura. Ese ndaziguha zose? Mbese uzimpaye igice? Ngashyiraho 9, shyiraho 9. 9. 21. 21. 8. 8. Ngamuhamagara. Ya, iracamo se. Ngake wamubonye n'ifoto ye ihita yizana. Sha, noneho banza ndongoye. Urongoye? Baba we. Alo, alo. Muraho neza? Umeze gute mukobwa mwiza w'umuyumbu mutarushya isiga rwose, nyamusekazi gashoka rwose, usa n'inyange cyane? Tubonane sha. Tubonane rwose. Sawa, terebye. Yego, ura okay, yego. Njyewe mbi Kigali sha. Nawe niho uba? Hehehehehe. Iyo ehe ye amaterebye he. Okay. Ho, imisatsi yanjye se ko isa irasa nabi? Ebe, nta kibazo rwose, nimba yaranapfutse batereho iyindi sha. Bayisukira ngahe? Oya, ni 80 gusa. 80,000 nta kibazo. Nyoko wanyu ngo yapfuye na okay. Ngereka mugurire isanduku, nta kibazo. Isanduku yo kumubikamo, nako yo kumuha, yo kumugirira, irigura ngahe? Oya, wenda nka 800. 800. Okay, sa tarebye nta kibazo rwose. Amafaranga kuri jyewe ni nk'inda ku mutindi, yarameze ni nk'ibyatsi. Okay, urakoze. Mbo reka nza nkanda akanyenyeri sha, nta kibazo rwose. Noneho ubwo tuze kubonana wavuye gushyingura uwo mubyeyi. Okay, nta kibazo mwana w'umukobwa. Oh, okay, yeah. Yave winyanduza sha. Rwose. Uyu mwana w'umukobwa se ko atangiye kunyaka inkwano tutaranahura? Ubu niduhura nzamuka zingana iki koko? Utwo ni utuntu duke kuko we numubona. Ego. Java, nashaka abakambakamba, nashaka imisatsi iba yarabaye umweru, umva uyu niwe mugabo. Ngo ngwiki 840 aka kanya. Uyu wenda mugwaho, umva. Na benzi uzayishyiraho ukimubona gusa. Ese umuntu tutaranavugana, atari yambaza n'amazina, atari yamenya n'uwundi we? Imisatsi yisi isaza irapfukishizaho. None se kumenya uwo uriwe biramumarira iki? Banza ushyireho imisatsi. Nyina wabo na nyirakuru na nyirarume bahise bapfira rimwe. Bose bari kumpamagara aho ndi kwihuta ayo mandazi. Harya ngo ni ibiraha? Eh. Mbwira 078. 078. Yewe sha, nawe iyi pasi umpaye banza. 340, ehe, shyiraho zeru ebyiri, ni izo ngizo. Sawa, ibiraha se ikiraha ni 100, reka nkugurire ibya turuwasi. Ese wabirenze? Ugiye kurangura se? Ibiraha bya turuwasa. Ugiye kurangura ra? Ntacyo, ubirisha ngo navoka cyangwa ubinywana umusururu, ntacyo, reka ngere senyise. Wayabonye? Genda upfurwa wipfira. 500. Ese 500 si menshi? Ugiye kumushyirishaho imisatsi nimba ari ibihumbi bingahe, 80? Erega menya ko afitemo hasi hasatuye, tugende gerayo. Baba we, aha umva iyi pasi ampaye bivamo igitego ra. Sha mubitunganye ubwo mugire ndaje. Se mwana w'umukobwa ariko okay. Oh. Ni wowe akomana ya mishu ishwi akomana iyo. Ye baba we. Umeze uteze? Sha, neza neza, uri museka zigashoka. Nawe umeze neza. Oya zo. Ye baba. Kuntera isoni. Isoni? Ayiwe, isoni nizishire sha. Isoni Umeze nizishire neza se? rwose, ndashima Imana. Bimeze gute se? Ni sawa. Umeze neza. Sha, nawe umeze neza. Wa mubyeyi se mwaramushyinguje byararangiye? Twaramushyinguye. Ariko nyine ntabwo byagenze neza, ariko bizagenda neza ubwo mufite. Iyo, oya nta kibazo sha, ndahari rwose, kandi ndahari kubwawe. Iyo, none se sha, tusimbukane se tugere mu rugo turebe ukuntu wanarya n'ibiryo. Mu rugo ni hano? Ni hano. Turi ahantu heza. Hehe, none se nyine abantu beza baba ahantu heza. Twarakoze sha. Turi ahantu heza. Twarakoze rwose. Uri n'umusirimu. Hoye nimo gakeya, buriya nzaba umusirimu wa nyawe maze kukugaririra. Oya. Nkugaririye sha. Hehe. Niko sha, harya ngo iwanyu ngo ni harya ngo ni ku Kibuye mu Bisesero harya? Ni ku Kibuye. Oh wow. Sha, uri umuseserokazi rwose. Ariko nyine wanyoye amata y'inka pe. Ntabwo nyiba ku Kibuye, narahavuye ubu ndi naho i Kigali. No. Gusa nyine inzu zinaha ntabwo byoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Mwarubatse. Tuba twarubatse, tuba Nanjye twarakoze. uzanyubakire. Cyane. Yaba wowe, yaba iwanyu, yaba hehe. Yaho. Sha. Ariko n'ubundi nari mfite landlord wanjye nyine, yari muri mideni. Ideni ryangahe? Nari murimo 250. 250? Y'ukwezi. Nta kibazo, ufite nimero ye? Iyi ndayifite. Oya, yashyire Okay, ku reka nyishyire yanjye. ku yawe uze kumwishyura. Iyi, shyira. 200? 50. Okay, nta kibazo rwose. Oya, nta kibazo rwose. Aha mbo ndabona nari mfiteho 230. Reka tujye mu rugo n'ayandi nyaguhe cash, nta Oya. kibazo. Nyine nta kibazo, ubu yamaye, ubu banza umaye nga nta kibazo. Hembe nyaguhaye. Eh, nta kibazo. Oh. Kugira ngo nyine mbe mujijisha, mbanze It's n'umwoherereze. okay, yeah, nibyo. Nta n'impamvu yo kumujijisha rwose, ni uko ndi kubona kuyakurura kuri banki bitari gushoboka. Umpaye ayo. Ariko Nta kibazo. Okay, reka mbe ngushyireho ayo, nta kibazo. N'andi nta kibazo, uraza tujyanye mu rugo se kunywa ikawa, tugende nguha agakawa sha. Ariko icyayi cyo buriya waragihaza kuva mu Gisovu, ariho hafi y'iwanyu, buriya icyayi cyo waragihaza. Nimero se si iyi ngiyi? Nkuko Iyi ni ya witwa yindi n'ubundi witwa yashyizeho. n'amazina meza disi. Mwa, urakoze. Cyane rwose. Iyo umuruta sate koko, iyo si nyine ukuruta yasate sha. Eh, urakoze. Message wayibonye? Eh, ndayibonye. Ntabwo biba bigoranye rwose. Iyo ngwino tugende, tubanze tugere mu rugo sha, ntanagusige mu rugo noneho njye ku kazi. Eh, uransigaye? Cyane rwose. Iyo sha nagiye kera ku busa rwose. Ni hano. Utuye ahantu heza. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Heza cyane. Iyo. Toka, toka, Ese wowe, Toka. nanjye uri Toka, genda kwiyama. Oya, ntabwo Toka, genda gerayo. ntabwo byakunda ariko. Soni. Akira. Toka, toka. Ntabwo bishoboka rwose, ibyo Ondoka. bintu ntabwo bishoboka. Bidashoboka. Banza umpereze amafaranga. Amafaranga y'iki? Eh, ariko si ubwo urumva naraye nunuka hariya ku buntu njyewe? Uburiri bwanjye reba ukuntu bugize, urabutoheje. Si wowe erega wari washokewe, wasana, si wowe wabiteye. Erega Ndakwiyamye njye, nta ndakwiyamye. isoni. Nta soni. Umva, reka nkubwire. Mbabarira. Ndagira ngo nkumenyeshe ko madamu wanjye agiye kuza. Yamaze. Utantera iseseme. Webwe kuri umusore, ibyo by'abadamu ntabwo bindeba. Kurikira urutoki. Ntabwo Cyangwa njye nkurikiye. nsohora imbwa zikurya njyewe. Nta soni. Ntabwo wongera kuhinjira, ntabwo wongera kuhinjira. Wamaye amahoro. Cyangwa nkwereka aho mbere umuhereza wa Uri nyawe. kumbaza iki? Toka. Umva tansiyo. Ariko Genda attention gake. ni ibi. Wowe wandarije ubusa, nicaye mpagaze, natunutse, nunamye, nahennye, nagize Ibyo birakureba. Nta n'isoni uri kuvuga gutyo. Fata 230,000, ufata 800,000, ufata ngo uri Ibyo byose gusukisha wabimaze. imisatsi ngo nyoko wanyu ngo yapfuye, ngo yagize ati. None wayamaga utatunaye, Ndakwiyamye. utashinyitse, None wasamye. wumvaga ndi kugura ikibanza Nta i Gahanga? Ndavuze kumereza amafaranga. Uranyaka telefone yanjye. Umva, nta mikino mfitanye nawe. Umva rero, wanshinze we, umva, wanshinze ikazi we. Hehe. Noneho uraje ubona aho mbera inshinzi neza, urabibona, nta mikino mfite. Ehe. Umva. Ese uri kwikanashura kuri Nta mikino njye mfitanye nawe. Ariko uri kujya he? Utabona aho mbera iri ishyano, tansiyo. Okay, ngaho ntumukingurire. Inde se? Uranshika se? Uranshika? Eh, njyewe ndakwereka mu bintu twavuganye, ibi ntabwo birimo. Ngo washitani kazi we. Namaze, urabibona ko ndi shitani, urabibona. Mereza. None nguha ngahe? Mereza 300 yihuse, nta mikino nyifite Ngaho ndekura nyaguhe. Eh, banza Ndekura nyaguhe. Ni amaboko mfashe, shyiraho. Ndakwinginze, ndekura nyaguhe rwose, utanteza abakozi. Washatse kwigira, bareka bakurebe. Utanteza abakozi, ndakwinginze. Umva nyine nkubwire, utanteza abakozi. Mereza. Utkaza gutuma babibona. Andika. Basakira telefone yiyandikiremo. Telefone naribi urangiye inyuma turasa. Reba telefone yanjye. Ndekura. Na mudugudu njyarabizamo. Aze, aze, aze we. Nakwiye.